Mbanje kubasuhuza mwese mudahwema kudukurikirana. Nk'ibisanzwe muri kumwe na Ami Brand, ngiye kubagezaho inkuru y'urukundo, inkuru y'agatangaza, inkuru ikubiyemo amasomo y'ubuzima atandukanye. Inkuru yacu tuyitangiriye aha, hari ubaza mama we agira ati: "Ese mama, kuki ngukunda kandi tuvukana?" Mama yaguye mu kantu. Mama ati: "Mwana wa, uramenya ibyo bintu ntuzatinyuke kubikora, waba ukoze amahano." Neri yarebye mama ati: "Ariko mama, ko bidasanzwe, wazambwiye ukuri koko, njye na Charite turavukana koko?" Mama ati: "Ubundi se gukunda umuvandimwe wawe hari icyo bitwaye?" Neri ati: "Oya ma, simukunda nk'umuvandimwe, mba numva yaba umukunzi wanjye." Mama yarikanze cyane bikomeye, yiyongorera mu mutima ati: "He, cyangwa barabimenye?" Arakebuka ati: "Neri, watewe n'ibiki? Byatangiye ryari kumva ukunze Charite koko?" Neri ati: "Mama, kuva kera rwose, njye nabyiyumvagamo ko mukunda." Hirya gato havugishwa ati: "Nanjye niko niyumva, nkunda Neri cyane mama, nubwo ari mushiki wanjye ndamukunda." Mama ati: "Muntabare bakobwa bakowe, ndazibandwa nzerekeza he koko? Aba bana batewe n'abadayimoni bahe?" Charite ati: "Ndambiwe guhora mbihisha ko mukunda, ndabirambiwe." Charite yegeye mama we ati: "Mama, tubwire inkuru nziza ko twembi tutavukana basi, tubwire ko utatubyaye." Mama ati: "Muvuge gake papa wanyu atabyumva noneho yanyica." Yakuruye Charite na Neri abajyana hanze ati: "Rero Charite nawe Neri, ntimuvukana koko, ntabwo nababyaye pe." Yasoje kuvuga ibyo, Neri na Charite birutse. Charite yafashe akaboko ka Neri bahita biruka barasohoka bajya ku musozi ahantu bakundaga gukinira. Bari bishimye bitavugwa. Mama aho yari yumiwe, asigara yibaza ati: "Charite ntamenya icyishe ababyeyi be, ese ntazaza kwihorera?" Inzu yari yamubanye sitade pe. Neri na Charite baganiriye byinshi, biyemeza ko bagiye gukundana by'ukuri nta cyabatanya. Batashye babyina basimbagurika. Basanze mama bategereje, abasanganira ababwira ati: "Muramenye, muramenye, muceceke, ntimuvuge cyane se ari mu nzu. Bana banjye banyica, amenye ko nabivuze yanyica." Yabinjije mu cyumba, Charite ahita amufata akaboko ati: "Mambwira rero, ababyeyi banjye ni bande? Baba he? Barapfuye cyangwa baracyariho?" Mu gihe mama yari atangiye gusubiza, bumvishe urugi ngo po. Papa wabo aba arinjiye, akubita mama wabo cyane, abana bavuza induru, Charite ararwana ngo amukize biba iby'ubusa. Amaze kumukubita yamugize intere, amusiga ahamuha agasopo, ahita yigendera. Charite yarebye ibyo byose arikanga, mama utarabashaga kuvuga, bashatse kumujyana kwa muganga mama arabyanga. Mu kuka ke ka nyuma yabwiye Charite ati: "Nawe mama wawe yishwe atya, ndetse yishwe na so, ndetse ko Neri atari umwana we, atari umwana wa papa we, yamubyaye hanze." Abana bose baragwiriranye, ubwoba buba bwinshi. Ahita ababwira ati: "Mwiruke, mwiruke, muhunge, kuko nanjye nishwe nk'uko mama wawe yishwe." Bafashe inzira bariruka. Mu gihe cy'imyaka 10 papa wa Charite yari yarashatse undi mugore, ndetse Charite na Neri barabanaga. Mama wa Neri yari yaritabye Imana. Nibwo Charite yagarutse aje kureba papa we, ndetse aje no kumurega. Arakurikiranwa arafungwa. Umugore we wundi yashatse nawe yari indushyi, yakubitwaga amanywa n'ijoro. Yarabashimiye ko bamutabaye. Ati: "Nakubitwaga amanywa n'ijoro, sinari mbayeho neza habe na gato." Ati: "Murakoze cyane bana banjye." Yarabasezeye ahita ajya iwe. Na Charite n'umugore we barataha. Urugo rwabo rwari nk'ijuru rito. Ndetse baje kubyara hungu na kobwa, ubuzima bwabo bugenda neza. Nguwo umusozo w'inkuru yacu, inkuru ikubiyemo isomo rikomeye ryo kudahemuka, kuko akenshi ibyo dukora biratugaruka. Twige kudahemuka kuko nibyo birimo umusaruro urambye. Nkomeza gushimira mwe mwese mudahwema kudukurikirana. Nk'ibisanzwe mwari kumwe na Ami Brand. Nkomeza kubashishikariza gukora subscribe, like, share na comment.